Abageni Roza, Abakimbiri turabazi ngo ni abantu batuje, abantu bakwatanisaga, abantu b'abacurezi abari kutera rwari n'abaruga za Kisoroso. Mwehunamire tiko abo kubwire buryahika muze gutora akaruru muri mwenka ino kubateganisa. So muri make, amazina ganje ni Kabageni Roza. Abakimbiri, abakimbirikazi, bene wacu, njyewe mfite hano umugisha na chairman tata webale jameya n'abatware bandi na bagenzi banje. Chairman watugururiye hano umukoro ni Umunyamatinza, kandi hano dufiteho famille nini y'Abanyamatinza. Naho narebo gahungu ni umurihirani musaza wanje, so igihango kitabikira ubusa. Abakimbiri, uwo ni uwo mu rugo umwe nakubihakana, uwo ni umuruhira ni Karobwa. Sangaha nanjye ndi nko mu rugo. So muri make, twaje hano kuko muri kureba twaje twambaye twese dusa neza kandi turaberewe koko, kugira ngo murobanure, mukencure nangwa murambagize, sibyo? So ibyo ni byanyu ha mutima gwanyu ibyo kurobanura, kandi no kubibutsa akaruru kari hafi, hasigaye iminsi mikeya, kari iminsi 25 no kuwa gatanu urundi. So ibindi bigiye kubateganya ni ibiro bike bisigaye, sibyo? Kandi no kubijusa akaruru nako mu mugongo, nako mu mugongo, ako mwihango timukiro. So turi kubasaba ngo mukomere kandi mwihangane, ibindi byija bigende ndikwe. So Kakabageni Roza, Abakimbiri bene wacu, muranzi abagore bajaga kubyara n'abarwayi bajaga mu rwariro. Hano muri rwariro ryacu mfitemo imifariso yanjye iriho Kabageni Roza, yandikiriye izina. Imifariso ejyaha, icyo mifariso eri hano mu rwariro, imifariso n'ibirangiti bwaho bikabireta hano nimumva karuru kaza kubarekera n'ibindi bagenzi. Ahangaha mu town council kabanyinemo omushinga gwa ICAN wo kwegesa abana bato, na cyane cyane abana batabonye umugisha wo gukomezamo amashuri, abana b'abakobwa, abana b'abahungu n'abagore bakiri batoya. Umushinga gwa ICAN muraguzi bagenzi, mwarabize, murabizi. Ahangaha twigishijeho abana biga guteka, biga gukora ibyarani, biga n'indi myuga yo kubabeshaho. Mwampa akaruru nkajya kubongereraho bagenzi, kongereraho mwakoze, nkajya kongerera ku giti cyanjye bagenzi banje. Iby'imihare murabizi, nikoreye ibyuma mbivana za Kampala byo gukora imihare, ngeze Gisoro hano abayobozi barabirwanya. Ntimubyumva ku rediyo? Hano dufite umuhare guvuye hano gukunze ko kuko intama, ariko iyo imvura yaguye n'ubu ngubu nubwo atari mu mvura ntawagunyuramo n'imihanda iyindi. Dufite umuhare wa tourism, dufite umuhare uri kuja za Rubuguri. Turi gusaba ngo mudufashe tuje kubakorera, dushake ibyo mwakora mu byo burambuzi.